Caïs. Toi, il faut pas bouger, Boubou. Tu peux pas aller loin. ترسوز يا جماعة المعايدة بعدين يا سي محمود. المعايدة فيما بعد. الآن نلتقط الصورة تذكارية مع سماحة المفتي مع الشخصيات الإسلامية والسياسية البارزة. nawe cyubahiro yavuze u Rwanda agiye guha itangazamakuru arabiye turasaba itangazamakuru ko ryerekera hariya aho arabiye iherereye nyuma interview najya kwa mufti w'u Rwanda. Umunsi ni umunsi mukuru wa Eid al-Fitr. Allah yadushoboje kugera kuri uyu munsi ariko furaha iliyoje leo. Ku bwanjye rwose ndashimira Imana, ndasabira n'intumwa yacu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imana ishoboje kuduhuza abayisilamu twatangiranye igifungo cy'ukwezi kutukufu kwa Ramadan, n'uyu munsi tukaba tushoje umunsi iminsi 29 ya Ramadan. Imana rwose ni nkuru. Uyu munsi rero tukaba twiteguye kwishimana n'imiryango yacu n'abayisilamu muri rusange, ari abayisilamu bo mu Rwanda, ari n'abayisilamu bo muri Afrika no kwisi nzima, kugira ngo abayisilamu bashoboye kwishima. Ni byiza rwose, ibyo ni ijambo buri wese yagombye kuvuga, ariko nk'umuntu umaze kubona ibihe nk'ibi byagiye bitunyuraho, ukareba n'ukuntu imbaga y'abayisilamu uyu munsi yari yitabiriye, wagira ngo stade yarindaga kutubana ntoya. Urabona ni iki kiri mu bantu ukurikije uko bitabiriye igisibo cy'ukwezi kwa Ramadan? Ngira ngo mu by'ukuri abayisilamu ni ukubura aho bisanzurira, ariko ubundi abayisilamu bahora bashira hamwe. Abayisilamu ni abantu bakundana, abayisilamu ni abantu bashaka gushyira ibintu hamwe, ariko babura akenshi aho kwisanzurira. Urabona ko kuba baduhaye stade, kuba twayisengeyemo, nuko bitari binateguye iminsi umuntu tuba dukekeranya ko ari 29 cyangwa 30. Yaba twatangiraga Ramadan tuzi ko tuzafunga iminsi 29 cyangwa iminsi 30, twakagombye kuba tubizi imbere kugira ngo tuyite duhandanira abayisilamu bose bakazira rimwe, benshi twarenga n'abangaba. Ngira ngo rwose abayisilamu ni gahunda, kandi twiteguye kuzaba benshi muri iki gihugu cy'u Rwanda. Abayisilamu twamaze kuba benshi, kandi Allah azadushoboza tuzaba benshi cyane kurusha uko twakagombye kugira. Inshallah. Nibyo rwose. Hari hamwe twahabwiwe na nyakubahwa mufti w'u Rwanda, ndetse anadukangurira kuzasiba iminsi 6 ya Shawwal, ukwezi kwatangiye kwa Shawwal. Bikunze kubaho cyane ko abayisilamu bibutswa, ariko bibutswa n'icyo basanzwe bazi. Ni inama wagira wenda batari kutwumva cyangwa batari hano kugira ngo igikorwa kizitabirwe cyane ko kiri muri ibada y'Isilamu? Ubundi Ubuyisilamu buri gihe bavuga ko Ubuyisilamu ari ukwibukiranya. Ikintu cyose Ubuyisilamu dukoze kiba ari kwibukiranya. Niyo mpamvu natwe iteka abayobozi bacu bagenda batwibutsa nk'iyo minsi 6 bavuga yo kuba batwibutsa yo guherekeza ukwezi kutukufu kwa Ramadan. Ngira ngo nta Muislamu n'umwe utakumva ko ibyiza nuko twafunga ibihembo by'umwaka muzima, bitari byo kuvuga n'amezi n'ukwezi kumwe. Uherekeje iyo minsi 6 ugaherekeza ukwezi kutukufu kwa Ramadan, uba ufunze, umeze nk'uwafunze umwaka wose. Urumva rero ko abayisilamu tukomeze tubibutse nabo
ibyo bihembo by'umwaka barabikeneye kurusha ibihembo by'ukwezi kumwe, kandi insha Allah abayisilamu n'abantu bumva bazabyumva kandi bazabyubahiriza. icyo babwira urungano turabona mushesha kanguhe ibi nubwo turi kubivuga none, ariko hari abazavuga ati dore urungano rwacu rwari rumeze gutya, cyane ko alhamdulillah nabonyemo urungano rwinshi rwawe hano. urungano rwanjye ndashimira Imana kuba abayisilamu dutangiye kumva idini ya Isilamu. mbere iyo mvuze mbere ni kera cyane, abayisilamu ababyeyi bacu ntabwo bakasobanukirwa n'ubuyisilamu, cyane cyane nka Korani yari kiri hasi, ariko ubu ngubu abantu bose bamaze gushikarira gusoma Korani, kumva Korani. Niyo mpamvu ko nta shitsi nta n'ubwoba njyewe mfite, kubera ko n'abana batoya urumva ko hari abatubwiye ngo umwana w'imyaka 19 yashoboye gufata Korani mu mutwe akajya no mu marushanwa. Urumva rero ko twebwe twagize amahirwe makeya, ababyeyi bacu ntabwo bari bakamenya Korani n'akamaro kayo, ariko ubu ngubu twese turashishikariza abana bacu bakiri batoya mu myaka 2-3 bakajya ku mashuri ya Korani. Niyo mpamvu ubona ko idini ya Isilamu itangiye gucengera mu bana batoya no mu bantu bakuru. N'imyenda urabona ko akenshi urabona n'imyenda abana, iyo utangiye wambika umwana imyenda ya Kisilamu akura yifuza ko akomeza kwambara nk'umuyisilamu. Natwe kandi imyenda ya gisirimu ntabwo idushishikariza, dusigaye twibera mu myenda y'idini kurusha imyenda ya duniya. Hari ikindi twumvishe umubare w'abana bahifaje Qur'an umaze kugera hejuru ya 200 uvuye ku mubare wa 40. Nk'uko wari ubivuze, ni iki umuryango w'Isilamu mu Rwanda cyangwa abafite iterambere rya Qur'an mu Rwanda bashyiramo ingufu kugira ngo izi mbuto zikomeze zizamuke, cyane ko hari ibishuko byinshi bigosa urubyiruko, ibiyobyabwenge, ibindi nta mbaraga nyinshi ubundi zakagombye gukorwa. Ni buri muryango wakagombye kumva ko umubyeyi ari responsable w'abana be n'umuryango we, kimwe nuko ubu ngubu buri wese asigaye ashishikariza n'umwana wundi kugira ngo yajye kwiga Qur'an. Imisigiti yose ifite amashuri ya Qur'an. Urumva rero ko biroroshye, kandi ngiye mfite icyizere ko n'umwaka utaha ntabwo tuzasarira Eid tungana gutya, ahubwo ntabwo tuzaza mu stade, sinza ahantu ahubwo umwaka utaha tuzasarira Eid, kuko abayisilamu bazaba bari benshi kurusha abangaba. Ndakeka rwose urabona urungano ruri hano, ntabwo ari abasaza bari hano benshi, urebye twese ntabwo ari abasaza, ni urubyiruko, ni abantu batari hejuru y'imyaka 60, 50 no kumanura hasi. Baba abasaza benshi Imana yarabatwaye, ariko natwe tuzasigara dufata idini kugira ngo tukomeze tuyizambure inshallah. Siku ya leo imetufurahisha sana. Siku ya leo ni kama ni Eid al-Fitr, ndio siku tukufu, manake tumemaliza kwa usalama alhamdulillah, sababu na tumeufungua uwanja wa mkoa wa Kigali, sijui waligeuza jina Pele. Sasa kwa hiyo bwana, tuna furaha kubwa, tumejiandaa. Kwanza tuanze tutoe sifa za uwanja na kumsifu rais wetu Kagame, sababu yeye ndio ametuwasilisha na kutupa huyu uwanja. Tunamsifu sana. Tena sisi ndio tumefungua uwanja huu kabla hata timu yoyote itakayecheza. Mara ya kwanza ilifunguliwa na mwenyewe Rais Kagame, na sasa sisi ndio tumeufungua kabisa. Sifa kubwa sana bwana, au sio? Si kweli? Sasa kwa hiyo bwana, sina mengi ya kuzungumzia. Mwenyezi Mungu atuwezeshe kudiriki Ramadhani nyingine, maana yake mwaka umoja ni siku 360 sijui na ngapi, na 302 ni kuzidi. Tumuombe Mwenyezi Mungu. Tunawatakia kheri Waislamu wote wa Rwanda na Afrika yote. Basi sina mengi bwana tangazaje, basi nakutakia la kheri na Eid al-Fitr. Mwenyezi Mungu azidi kuwezeshe na
kuchukua sauti zetu na kuzipeperusha katika nchi za nje. Haya, asante. Haya.